Mwiriwe kandi abari bategereje ibirari by'insigamigani, twagarutse turaba dusubitse akanya gato ku bijyanye n'umusogongero ku ijambo ry'Imana y'u Rwanda, ariko ubutaha tuzakomeza. Uyu munsi twaje rero tuvuga ku mugani twasabwe n'umwe mu bavandimwe agira ati ibintu nimagirirane. Ibintu nimagirirane tugiye kubirebera hamwe tumenye ibijyanye n'uyu mugani. Ese wakomotse kuki, wavuye he? Turaje tubive imuzi n'imuzingo. Niba uri mushya aha ngaha rero nawe turagusaba kugira ngo wiyandikishe ukanda kuri subscribe, hanyuma ujye ureba ubone imigani, ubone amateka y'igihugu cyacu, umenye amateka yacu utayabwiwe n'undi uwo ari we wese. Turaje mu kanya rero twanzike tureba uyu mugani witwa ibintu nimagirirane. Uyu mugani baca kenshi bawuca iyo babonye ineza yiturwa indi, nibwo bavuga bagira bati ibintu nimagirirane. Wakomotse kuri Sebantu, yari umunyanzoga w'amashira ya Nkuba ya Sabugabo, akaba umubanda. Ibyo rero bikaba byarabaye ahasaga mu mwaka w'1400. Uwo mugabo Sebantu yari mwene Ruhago, akaba umuzigaba, iwabo hakaba ku Ndiza. Niwe rubanda bahimbye irya magirirane. Nibo bazigaba bitwa Ubukara, bakomoka kwa Gahu na Gakara, bari abahanuzi. Ingoma nyiginya itaraduka mu Rwanda nibo bazigaba nyine babasangwa butaka, banavugwaho kuba barahanuye inka zizaza mu Rwanda. Aba bakomokaho kandi bakanavugwa ko aribo bakibukwa, nibo abo bitwa Bankwaya na Muvubyi. Abo nibo Bakara bavubaha. Nuko Sebantu amaze gukeza amashira aba umunyanzoga we, kandi akomeza n'umuhango we w'ubupfumu, abyamamara byombi, ariko ahanini akarangwa n'imico myiza yagiraga. Abamuhanuje benshi ntabakingemu, abamusabye inyota bafite inyota ntabagire nk'uko yagira abandi, ntabagurishe, akabahera ubuntu. Bukeye Mashira n'abapfumu be bajya mu kumiti. Ubwo nyine kwarukuraguraga intondwe, baragurizaga Sekarongoro ko atazanyaga Mashira Nduga na Ndiza. Mashira rero yahatwaraga hombi. Abapfumu wa Mashira beza intondwe bemeza ko Sekarongoro ntacyo azatwara Mashira, ariko Sebantu na Mashira bagumya kugononwa. Mashira ati inkebe y'intondwe twaraguriyemo twasanze ireba ingoma, ni ukuvuga umwanyanya w'intondwe. Sebantu nawe ati tujya gufata iyo ntondwe yaducitse igwaho inka zikamirwa. Ubwo ni ukuvuga ko igihugu Mashira yatwaraga cyayobotse. Urukamishirizo rero rw'inka, ni ukuvuga mu rukamishirizo niho ingoma z'ibwami zavugiraga, bahera ko bava ku miti. Ubwo no kuvuga aho bicaraga nyine baragura intondwe barataha. Bukeye bongeye kubikira intama, ni ukuvuga kuyibaga ibura inganje, umutima wayo wa Nduga urabura. Ni ukuvuga ngo umutima w'intama baraguriraga waje kubura mu bupfumu bwabo. Bamaze kubura inganji, Sebantu abwira abantu n'abandi bapfumu bari baraho ati ntimwirirwe mwitega inganji, inganji yeguriwe nyirayo. Ubwo rero yaraguraga ko igihugu Mashira yatwaraga cyeguriwe Sekarongoro. Ubwo Sebantu amaze kumenya ko Mibambwe azatsinda Mashira, aramucika yisangira Mibambwe. Mibambwe nawe abonye uwo muntu uvuye kwa Mashira arishima cyane. Sebantu ahakwa na Mibambwe aratona cyane, nawe amushyira mu bandi bapfumu b'ibwami, agumya kuragurira ibwami, ababwira nuko imana zo kwa Mashira zagenze, bituma Mibambwe arushaho kwishima cyane. Haciyeho iminsi Mibambwe ashaka gutera Mashira. Sebantu ajya imbere y'ingabo za Mibambwe batera Mashira ku kivumu cya Nyanza. Bagezeyo ingabo za Mibambwe n'iza Mashira zirambikana, iza Mibambwe ziranesha, Mashira arafatwa, bamushyira Mibambwe. Ageze imbere ye yaba abantu benshi, nuko bamukatira urwo gupfa. Ariko Sebantu wahoze ari umugaragu we yumvise rubanda rwinshi ruvuga ko akwiriye gupfa, arababara cyane. Yibuka ko Mashira yamuvanye mu bukene cyane, niko kwibuka kumusabira imbabazi kuri Mibambwe. Baramurekura. Amaze kurekurwa ahakwa na Mibambwe, ndetse nawe amushyira mu bandi bapfumu b'ibwami hamwe na mubyara we witwaga Munyanya. Bombi rero ngo bari abahanga cyane mu bupfumu, bakitwa abapfumu ba Rugambwa. Sebantu agumya kuba umutoni kuri Mibambwe, ndetse agabana igihugu kimwe n'Amashira aricyo cyandiza. Nduga na Ndiza arayigabana. Haciyeho iminsi myinshi Sebantu ajyana inka gukura ubwatsi kwa Mibambwe arashimwa. Abonye ishimwe aboneraho yihererana Mibambwe asabira Mashira inka y'umuriro. Inka y'umuriro rero yari inka y'umuntu waciwe, inka yahabwaga n'ibwami kugira ngo abandi babonereho kumuha inka atunge atunganirwe. Mibambwe aremera aha Mashira inka y'umuriro. Haciye iminsi nanone Sebantu yongera kujya guhongerera Mashira ati Nyagasani, uriya mugabo ntabwo yigeze akugomera, ahubwo ni abantu bamushutse, ubundi yaragukundaga. Mbese nawe urareba ukuntu agira umwete mu byawe hamwe na mwishywa we Munyanya, kandi bakubitiyeho no kuba ingenzi mu bupfumu bwabo. Ati none Nyagasani ntiyarakwiye kugukenana. Mibambwe yemerera Sebantu ibyo amusabye, akomorera Mashira igice cy'Induga y'epfo. Sebantu abonye ko Mashira abonye agahenge ibwami arishima cyane. Nuko rubanda b'ibwami n'abandi benshi bahoze bari abagaragu ba Mashira bamenye ko Sebantu ari we watumye akomorerwa Nduga, niko kuvuga bati ibintu ni magirirane, kuko ibyo Mashira yagiriye Sebantu nawe yabimugiriye bidakekwa. Ndetse kuva ubwo Sebantu akurwa ku izina rya bamwitaga yitwa Magirirane, irya Sebantu rirakuka. Kugira ibintu magirirane rero bisobanuye kugira uko wagiriwe, kugirirwa ineza nawe wagiriwe ukiturwa cyangwa se ukitura undi wakugiriye neza. Naha rero ducumbikiye umugani wacu uyu munsi. Twarebye ku mugani witwa ibintu ni magirirane. Dukunda kubikoresha mu mvugo yacu ya buri munsi, ukumva umuntu arakubwiye ati ibintu burya ni magirirane, ariko tutazi inkomoko, tutazi imvano, tutazi aho byakomotse. Ariko nk'uko twabibabwiye tuzajya tugenda tubibashakira. Ibi rero twabisomye mu gitabo cyiswe Ibirari by'insigamigani, ni igitabo cya Minisiteri y'Uburezi, igitabo cyanditswe ahasaga mu mwaka w'1980. Niba ugishaka rero nawe wagishaka kuri interinete cyangwa se ukajya kukigura ukagisoma, ariko se niba utanabishaka washaka umugani wifuza, umugani wumva ukeneye, ukawutwandikira aho hasi, hanyuma natwe tukawugushakira, tukawugusomera, tukungurana ubumenyi. Naha ducumbikiye umugani wacu, kandi turagushishikariza niba uri mushya gukanda kuri subscribe kugira ngo ubutaha utazabura cyangwa se utazacikanwa n'ibiteganyijwe. Tuganira ku bintu byinshi birimo Ikinyarwanda, by'umwihariko ubuvanganzo, umuco, amateka n'Ikinyarwanda muri rusange. Naha ducumbikiye, tuzasubira ubutaha. Mugire amahoro y'Imana y'u Rwanda, kandi turabakunda cyane. Unyumve nawe uko ushaka, umbwire nawe uko ubyumva, Imana nibishaka izaduha tubane, kuko ariyo yashatse kunkunda nkagukunda, kuko ariyo yashatse.